Hey guys, niba ufite umushinga ushaka gushyira mu bikorwa ukagufasha gukabya inzozi zawe, ntiwabigeraho utabanje gukora savings. Akaba ariyo mpamvu uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo 10 wakoresha ugasavinga amafaranga menshi vuba. Abakunzi bacu tubana umunsi ku munsi, turabashimiye cyane. Kandi niba uri mushya ukaba ukunda ibiganiro byiza nk'ibi byagufasha mu buzima, reba handitse subscribe, ukandeho, ukande no kukazugera kugira ngo bijye bikugeraho mu ba mbere. Ku bafana bacu dukunda, uyu ni wa mwanya mwiza wo gukora like. Twizere ko uyikoze kandi uri uw'agaciro kuri twe. Uburyo 10 bw'ingenzi wakoresha bukagufasha gusavinga amafaranga menshi vuba n'ubu bukurikira. Ubwa mbere ni gutura hafi y'akazi. Gutura kure cyane y'aho ukorera bigutwara umwanya munini cyane, kandi bikagutera pressure yuko ushobora gukererwa kugera ku kazi cyangwa se kugera mu rugo mu gihe utashye. Ikiyongeraho ni uko binagutwarira amafaranga menshi. Hari benshi batazi ko gutura kure y'akazi kabo bibatwara amafaranga menshi ya transport, kandi igihe nacyo ubwacyo ni amafaranga. Ku muntu ukoresha public transport ajya ndetse ava no ku kazi, amafaranga make akoresha kuri urwo rugendo ni 15,000 by'amafaranga y'u Rwanda. Ayo ni ku kwezi. Iyo arukoresheje moto rumutwara nibura 50,000 by'amafaranga y'u Rwanda buri kwezi. Yakoresha imodoka ye bwite rukamutwara hagati y'60,000 buri kwezi. Ayo na ya fuel gusa. Mu gihe ushaka kuzigama amafaranga menshi vuba, iyo utuye hafi y'akazi biragufasha cyane, kuko uba ushobora gusavinga nibura 60% by'amafaranga yose ukoresha ku rugendo. Gutura hafi y'akazi cyangwa se hafi y'aho ukorera ntibigufasha gusavinga amafaranga ya transport gusa, bigufasha no gusavinga umwanya ndetse bikakurinda stress. Uburyo bwa kabiri bwagufasha gusavinga amafaranga menshi vuba ni ugukodesha cyangwa se kuba mu nzu ihendutse. Hari imvugo igezweho igira iti ibya make biravuna, cyangwa se ngo ntukiyime bihari. Ariko suzi ko ibya menshi udashoboye nabyo bivuna kurushaho. Simvuze ngo ujye gutura mu manegeka, ariko iyo wifuza kuba financially free cyangwa se financially independent no kwigomwa ibyiza cyane mu gihe runaka ni ingenzi. Akaba ariyo mpamvu n'icumbi rya make rishobora kukubera igisubizo bikagufasha gusavinga amafaranga menshi vuba. Hari inzu ikodeshwa 150,000 by'amafaranga y'u Rwanda muri karitsiye nziza, uba wabona nkayo ku 300,000 by'amafaranga y'u Rwanda muri karitsiye igereranyije. Mu gihe udafite umuryango munini, ushobora no gukodesha inzu nto kandi ihendutse. Ku bajene bakishakisha gushaka umurumumeti mwiza mukajya mufatanya kwishyura ubukode, nabyo birafasha. Ku muntu wifuza gusavinga amafaranga menshi vuba ibijyanye n'icumbi, agendeye kuri ibi tuvuze muri iyi ngingo, ashobora kubisavingaho nibura 30%. Ikintu cya gatatu mu byagufasha gusavinga amafaranga menshi vuba ni uguhagarika ibigutwarira amafaranga menshi kandi bitakwinjiriza. Urugero, ushobora kugukodesha inzu zirenze imwe kandi imwe iguhagije, cyangwa se ukaba ufite abakozi benshi uhemba kandi yenda muri bo abo ukeneye ari bake, cyangwa se ukaba ufite imodoka igukonsoma amafaranga menshi mu buryo budakwiye hamwe nawe ubona ko irimo kugukenesha, cyangwa se ukaba ufite business nyinshi usorera kandi zidakora uko bikwiye. Hari n'ibindi bintu byinshi tutavuze muri iyi ngingo bishobora kuba bigutwarira amafaranga menshi kandi bitakwinjiriza. Nabyo ushatse wabidusangiza hasi muri comments. Niba ushaka gusavinga amafaranga menshi kandi vuba, gerageza uhagarike ibyo biyagutwara. Uburyo bwa kane wakoresha ugasavinga amafaranga menshi vuba ni ukwirinda kugura ibikoresho byinshi byo mu nzu hakiri kare. Ushobora kuba uri umujene ukaba utazi iki kintu. Ese uzi ko kugura ibikoresho byinshi byo mu nzu ubutaha ukodesha inzu yisumbuyeho mu bunini? Uko ukodesha inzu nini niko igutwarira amafaranga menshi. Uko uhendwa n'inzu niko n'ubwizigame bugenda bugabanuka. Kumenya guhitamo iby'ibanze kandi ukeneye mu nzu yawe, ukamenya kwirinda kuyuzuzamo ibyo udakeneye, nacyo ni kimwe mu bigufasha gusavinga by'igihe kirambye. Ikintu cya gatanu mu byagufasha gusavinga ni ukumenya gukoresha amafaranga make ku myambaro. Inkweto, imyenda,
ibirungo by'ubwiza n'ibindi ni bimwe mu bitwara amafaranga menshi abatari bakiki. Hari n'ababyita ngo ni ukwikuramo igishoro. Nibi bijyanye n'imyambaro bigutwarira amafaranga menshi, kandi wenda birangirira kugupostinga amafoto meza kuri Instagram, nabwo ntibikwinjirize. Niba ufite indi mishinga y'iterambere ushaka kuzakora mu gihe kizaza, ushobora kugabanya style ukongera savings. Ikintu cya gatandatu mu byagufasha kongera savings ni uguciririkanya. Kubagiye kugura ikintu cyangwa se kwishyura serivisi runaka, gukatuza ni ibintu bikorwa n'abantu bake cyane. Ese uzi ko abaciririkanya ari byo mu cyongereza bita bargain, bahendukirwa nibura 10% ugereranyije n'abadakatuza? Birumvikana ayo badahaye umucuruzi baba bayasevinze. Niba utajya uciririkanya, hera uyu munsi nawe ubikora. Ikintu cya karindwi mu byagufasha gusevinga ni ukugabanya amafatabuguzi atari ngombwa. Ushobora kuba wishyura ifatabuguzi rya televiziyo rihenze kandi yenda utajya unayireba, cyangwa se shene ziyiriho ukunda ziri no kurya make, ukaba ukoresha na interineti ihenze hariya make kandi bikora kimwe. Kuri ibi bibiri mvuze gusa, ngembi savinga ahagera ku 2020 y'u Rwanda ngereranyije nayo byantwaraga mbere buri kwezi. Ese wowe udukurikiye, nta bonoma wishyura buri kwezi ikaba inaguhenda, waba ari ugasanga ntuyikonsoma uko bikwiye? Niba ihari yidusangize hasi muri comment. Ikintu cya munani mu byagufasha gusevinga amafaranga menshi vuba ni ukugabanya ingendo. Hari abantu benshi bakora ingendo nyinshi zitari za business, aho usanga zibatwara amafaranga menshi cyane. Ari uguhera ku z'imbere mu gihugu ndetse n'izo bakorera hanze zibatwara akayabo k'amafaranga. Hari ababikora gusa bigana bagenzi babo bagezeyo. Kutimenya ngo ujye ukora ingendo ujyanishije n'ubushobozi bwawe bituma udasevinga neza uko bikwiye, bikagira ingaruka ku mishinga yawe y'ejo hazaza. Ikintu cya cyenda mu byagufasha gusevinga amafaranga menshi vuba ni ukumenya kurya neza kandi udahenzwe. Abantu benshi bazi ko kurya neza ari ukurya ibihenze, kandi si byo. Kumenya guhaha no kwitekera indyo yuzuye bigufasha gusevinga nibura 50% ugereranyije no kurya muri resitora. Ikintu cya cumi ari nacyo cya nyuma ni ukugabanya impfabusa. Ubushakashatsi bugaragaza ko mu rwego rw'isi 17% by'ibiribwa bipfa ubusa, naho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ibigera kuri 40% bipfa ubusa. Ibikoresho bagura batazabikenera nabyo biba bingana na 20%. Kumenya gupima neza ingano y'ibyo ukeneye ukirinda impfabusa no kumenya gukoresha ibyakoreshejwe aricyo bita reuse ni kimwe mu byagufasha gusevinga unarengeye ibidukikije. Niba tukiri kumwe uri umunyamahirwe kuko tugufitiye bonus. Ikintu cya 11 mu byagufasha gusevinga amafaranga menshi vuba ni ugushaka kandi kazi kunganira kufite. Gushaka kandi kazi ni kimwe mu byagufasha kongera amafaranga winjiza. Mu gihe ayo winjiza yiyongereye, wakongereye na savings. Birumvikana uko ubwizigame bwiyongera vuba ni nako n'imishinga ufite uyishyira mu bikorwa vuba, kandi uko wongera imishinga mishya kwinjiriza ni nako ubuhungu bukene uba financially independent. Bakunzi bacu, twizere ko iki kiganiro hari icyo kikunguye. Niba gihari kitwandikira hasi muri comments. Niba kandi hari n'inyunganizo ufite wayidusangiza. Niba iyi video yakuryoheye wibuke gukora like kuko natwe turagukunda. Niba kandi hari n'uwo cyafasha ukimusangiza ukora share. Niba uri mushya tugufitiye ibindi biganiro byinshi kandi byiza byagufasha mu buzima, akaba ariyo mpamvu tugusabye gukora subscribe ugakanda no kukazogera kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho mu ba mbere. Mwakoze cyane kubana natwe, naho ubutaha Imana ibarinde, turabakunda.